wari warota ubona amafaranga uyatora cyangwa se umuntu akayaguha? Ese koko mu by'ukuri byesona ko waba ugiye gukira cyangwa se ugiye kubona amafaranga? Abantu benshi batanga ubusobanuro butandukanye kuri izi nzozi z'amafaranga. Muri iyi video tugiye kureba bimwe mu bisobanuro abantu benshi bakunze guha izi nzozi. Tugumane kugeza ku musozo umenye byinshi nyuma y'izi nzozi. Nkuko twabonye hejuru, izi nzozi z'amafaranga ziri mu bwoko bugiye butandukanye. Hari igihe urota ubona amafaranga, hari igihe urota umuntu aguha amafaranga, hari igihe urota utora amafaranga, ni ibintu byinshi byerekeranye n'amafaranga. Ariko naje kugira ngo musobanurire ibyerekeye izi nzozi. Reka dutangirire mu kurota ubona amafaranga. Kurota ubona amafaranga ni ikimenyetso cy'icyizere. Icyizere cy'ikintu runaka cyangwa se icyizere cy'ibintu runaka ugiye kubona mu buzima bwawe. Nanone kandi kurota ubona amafaranga ni ikindi kimenyetso cy'amahirwe mashya yabagiye kuza mu buzima bwawe. Nanone kandi kurota ubona amafaranga ni ikintu cyiza waba ugiye kugeraho cyangwa se waba wifuza kugeraho. Ariko nanone hari igihe urota umuntu aguha amafaranga ariko uyaguhereza neza ukumva yayaguhaye mu nzozi, ukabyuka ugashigukira hejuru ukibaza se koko amafaranga koko uyu muntu yayampaye? Ibi nabyo bifite ubusobanuro bwabo. Kurota umuntu aguha amafaranga ni ikimenyetso cy'inkunga, inkunga runaka, inkunga umuntu ashaka kuguhereza cyangwa se n'inkunga wabona mu buzima bwawe cyangwa se n'ibindi. Kandi kurota umuntu aguha amafaranga bisobanuye ubufasha, ni ikimenyetso cy'ubufasha. Ko umuntu ashaka kugufasha ikintu runaka cyangwa se ubundi bufasha buturutse ahandi hantu, ariko nabyo bisobanura ubufasha. Kandi kurota umuntu aguha amafaranga ni ikimenyetso cy'uko umuntu ashaka kukubera ingenzi mu buzima bwawe. Ni ukuvuga ngo niba urose umuntu aguha amafaranga, ashobora kuba ari nk'ikimenyetso Imana ishaka kukwereka ko hari umuntu ushaka kukubera ingenzi mu buzima bwawe. Nanone kandi hari igihe urota utakaje amafaranga, ukaryama ukarota neza amafaranga yose wari ufite nta na rimwe usigaranye. Izi nzozi nazo zifite ubundi busobanuro bwazo. Muri izi nzozi nakubwiye zo kurota amafaranga. Kurota utakaje amafaranga cyangwa se utaye amafaranga, kurota utakaje amafaranga mu nzozi bishobora gusobanura ikimenyetso cy'ubwoba bwo gutakaza ikintu cyawe cy'agaciro. Ibi bintu ubyumve neza. Niba urose izi nzozi ni uko ufite ubwo bwoba bwo gutakaza icyo kintu cyawe cy'agaciro. Nanone kandi kurota utakaje amafaranga bishobora gusobanura guhangayikishwa n'ikibazo cy'ubukungu. Muri wowe ukavuga ati se aya mafaranga nzageraho gute, nzagera kuri ibi ngibi gute, nzagera kuri iki kintu gute kizaguhereza amafaranga. Nabyo bishobora kukubera ikimenyetso cy'uko ufite ubwo bwoba bwo gutakaza icyizere cy'uko uzabona ubwo bukungu. Ariko nanone izi nzozi zo kurota utakaje amafaranga zirakwibutsa kwitondera imyanzuro ufata mu buzima. Ahangaha ubishyira akabazo. Niba ukunda gufata imyanzuro uhubutse cyangwa se utatekerejeho, izi nzozi zo kurota watakaje amafaranga birakwibutsa ko ugomba kubyitaho. Izi nzozi nanone ari igihe urota uri kwiba amafaranga, ukarota amafaranga y'umuntu urayafashe neza ariko ugahita unatikangukira hejuru uzi ko wafashe amafaranga. Izi nzozi nazo zifite ubundi busobanuro. Wibye amafaranga hari ababifata nk'ubutumwa bwo kwisuzuma, ukisuzuma mu buzima bwawe ndetse no kureba niba hari icyemezo ushobora gufata mu buzima bwawe. Ntabwo ibi ngibi bisobanuye ko wibye amafaranga. Nanone kandi hari kurota amafaranga menshi, ukabona ufite amafaranga menshi urayafite gutya ukabibona mu nzozi. Ibi nabyo bifite ubundi busobanuro. Inzozi z'ibyifuzo bikomeye, kuba wenda ushaka kugera ku kintu gikomeye mu buzima bwawe, kuba ushaka kugera ku kintu runaka ariko gikomeye mu buzima bwawe. Ntabwo koko wafashe ayo mafaranga. Nanone kandi inzozi zo kurota amafaranga menshi ni icyizere cyo kugera ku ntsinzi. Ni icyizere cy'uko uba wageze ku ntsinzi. Intsinzi z'ikintu runaka, ku bintu runaka cyangwa se izindi ntsinzi mu buzima bwawe. Izi nzozi kandi zo kurota amafaranga menshi zishobora kukwereka ibintu umutima uhora utekereza. Nyine ibitekerezo byawe bihora biza muri wowe buri gihe. Nkuko twabibonye rero, abantu bakunze gutanga ubusobanuro butandukanye bwerekeranye n'izi nzozi z'amafaranga. Nta gisobanuro gihamye gikwiye ku nzozi kuri buri umwe. Ibi kandi bishobora guterwa n'umuco, imyemerere, imyizerere cyangwa se n'ubuzima bw'umuntu. Niba wararose izi nzozi zerekeranye n'amafaranga, utubwire ukuntu byari bimeze. Kandi nanone niba wakunze iyi video, kanda like, share ndetse na comment kugira ngo tujye dukomeza kubana mu bindi biganiro byinshi. Utubwire izi nzozi wowe wigeze kuzirota. Kandi ikindi niba hari izindi nzozi warose, twandikiye muri comment, tugukorere ubushakashatsi tugusobanurira izi nzozi, bizagufasha kumenya ubuzima bwawe se buhagaze bute. Ese ndahindura iki? Ese izi nzozi zisobanuye iki? Rero mwakoze cyane kubana natwe. Ciao ciao.